Harriet Tubman yabaye ibintu byinshi mu buzima bwe burebure. Yabaye umucakara, umuyobozi w'abacakara, intasi y'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umurwanashyaka uharanira uburenganzira bw'abagore bwo gutora, ndetse n'umuvugizi w'imiryango. Yakoresheje ubutwari n'ukwemera kwe kugira ngo arokore ubuzima bw'abantu benshi kandi arwanye akarengane n'ubucakara. Hari abantu bahindura amateka bakoresheje intwaro, abandi bakayahindura bakoresheje amagambo, ariko hari n'abayahindura bakoresheje ubutwari, ukwizera n'umutima utajya ucika intege. Iyi ni inkuru ya Harriet Tubman, umugore wavukiye mu bucakara ariko ntiyemere ko ubuzima bwe burangirira mu ngoyi. Nyuma yo kwibohora ntiyatekereje ku mutekano we gusa, yasubiye inshuro nyinshi aho ubucakara bwari bukiriho, ahakura amagana y'abandi bantu. Ubuzima bwe abushyira mu kaga kugira ngo abandi babone umudendezo. Yahanganye n'abahigaga abacakara, yacitse inkoni n'amasasu, ayobora abantu mu nzira z'ibanga, kandi ntiyigeze afatwa cyangwa ngo atakazwe n'umuntu n'umwe mu bo yari ayoboye. Muri iyi documentaire tugiye gukurikira urugendo rutangaje rw'umugore wabaye ikimenyetso cy'ubutwari, ukwihangana no guharanira ubutabera. Iyi ni inkuru ya Harriet Tubman, umugore wahinduye amateka ya Amerika kandi ukomeje kubera isi yose isomo ry'uko umuntu umwe ashobora guhindura ubuzima bwa benshi. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro, mbahaye ikaze ku Nkomoko Official. Harriet yavukiye mu bucakara mu ntangiriro z'umwaka w'1820, avukira ku isambu iherereye mu karere ka Dorchester muri leta ya Maryland. Akivuka yiswe Elementa cyangwa Mighty, kandi yari umwe mu bana 9. Nyina yitwaga Harriet Lit Green, akaba yari umutetsi ku isambu yari ifitwe na Mary Patterson Brothers, naho se Ben Ross yari ashinzwe ibikorwa byo gutema no gucuruza ibiti ku yindi sambu yari hafi aho. Lit yakomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo umuryango we udatandukana, ariko igihe umuhungu wa Mary Brothers witwa Edward yagurishaga abakobwa babiri bakuru bo muri uwo muryango, batandukanyijwe burundu. Nyuma aho igihe umwana we muto yari agiye kugurishwa ku mucuruzi w'abacakara wo muri Georgia, Lit yamuhishe ukwezi kose afashijwe n'abandi bacakara babirabura bari barabohowe bo muri ako gace. Yanabwiraga umuntu wese wageragezaga kumumutwara ko yari kumurwanya n'imbaraga zose zishoboka. Amaherezo Brothers yaretse uwo mugambi. Ubutwari bwa nyina bwagize uruhare rukomeye mu gutuma Harriet yemera ko bishoboka kurwanya akarengane. Harriet akiri muto yitaga kuri barumuna be igihe nyina yabaga ari gukora mu nzu nkuru y'abatware b'iyo sambu. Ageze ku myaka 5 cyangwa 6, Madame Brothers yamwohereje gukorera undi muryango wari utuye hafi aho yakoraga isuku kandi akanita ku bana. Ubuzima bwa Harriet bwari bukomeye cyane kuko Madame Cook yamukubitaga igihe cyose yabonaga atinze kurangiza imirimo. Nyuma yaho Harriet yanakoreye mu bishanga, ashyiramo imitego yo gufata inyamaswa zo mu mazi zitwa muskrat. Umunsi umwe yararwaye cyane kubera gukorera muri ibyo bishanga, biba ngombwa ko bamwohereza iwabo kugira ngo akire. Kubw'amahirwe nyina yarazwiho kuvura indwara akoresheje imiti gakondo, bityo yamwitayeho kugeza akize. Amaze gukira yoherejwe gukorera umugore witwaga Miss Susan, aho yongeye guhura n'imibabaro ikomeye. Yahanishwaga inkoni igihe cyose uruhinja yitagaho rwakangukaga rukarira. Hari umunsi yakubiswe inshuro 5 mbere yuko anarya ifunguro rya mu gitondo. Nyuma y'ibyo yatangiye kwambara imyenda myinshi kugira ngo imurinde inkoni, ndetse rimwe aranahunga amara icyumweru cyose adahari. Akiri mu myaka y'ubugimbi, Harriet yakomeretse bikomeye mu mutwe igihe umugenzuzi w'abacakara yamuteraga icyuma kiremereye, ariko agamije gutera undi mucakara washakaga guhunga. Icyo cyuma cyamumenaguye igihanga. Yamaze iminsi myinshi atavurwa, kandi ubuzima bwe bwose yakomeje kubabara umutwe bikabije, agafatwa n'indwara y'igicuri, ndetse rimwe na rimwe agahita asinzira atabiteguye. Abahanga bemera ko icyo gikomere ari nacyo cyatumaga ahora abona iyerekwa ry'inzozi zidasanzwe. We akazifata nk'ubutumwa yoherezwaga n'Imana. Nubwo atigeze yiga gusoma no kwandika, nyina yamwigishije inkuru zo muri Bibiliya. Yakundaga cyane inkuru zo mu Isezerano rya Kera zivuga uko Imana yabohoye abantu bari mu bucakara kurusha Isezerano rishya ryashimangiraga kumvira abayobozi. Igihe se Ben Ross yuzuzaga imyaka 45, yahawe umudendezo nk'uko yari yarabisezeranyijwe na nyiri sambu witwaga Andre Thompson. Hashize imyaka mike gusa, Ben yashatse umunyamategeko kugira ngo akurikirane ikibazo cy'uko umugore we Lit nawe yari yarasezeranyijwe kubohorwa na se wa Madame Brothers, ariko iryo sezerano ntiryigeze risohora. Icyakora muri icyo gihe gutsinda urubanza nk'urwo byari hafi kudashoboka. Mu mwaka wa 1844, Harriet yashakanye n'umwirabura wari warabohowe witwaga John Tubman, maze ahindura amazina ye mu buryo bwemewe n'amategeko, ava kuri Elementa yitwa Harriet Tubman. John Tubman yamurushaga imyaka itari mike, kandi urugo rwabo rwari rugoye kubera ko Harriet yari akiri umucakara. Itegeko ry'icyo gihe ryateganyaga ko abana bari kubyarana bose bari kuba umutungo wa nyiri umucakara, aho kuba abana bafite uburenganzira bwabo no ku babyeyi babo. Mu mwaka wa 1849, Edward Brothers yagerageje kugurisha Harriet kubera ko yahoraga arwaye. Icyakora uwo mugambi ntiwamuhiriye. Muri icyo gihe Harriet yasengaga asaba ko Brothers yapfa. Nyuma y'igihe gito Brothers yarapfuye kuko. Harriet yavuze ko yaje kwicuza kuba yarigeze gusenga asaba urupfu rwe, ariko urupfu rwa Brothers rwatumye Harriet arushaho kugira impungenge
kuko rwari gutuma we n'abo mu muryango we bagurishwa vuba. Ntiyigeze ategereza ko ibyo biba. Ku wa 17 Nzeri mu mwaka wa 1849 Harriet yagerageze guhunga ari kumwe n'abasaza be Henry na Ben. Icyo gihe bose uko bari batatu bari baratijwe gukorera ku yindi sambu, bityo kubura kwabo ntikwahise kumenyekana neza. Hatanzwe igihembo cy'amadolari 100 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku muntu wese wari kubafata akabagarura. Nyuma y'iminsi mike Henry na Ben baragarutse. Harriet niwe wenyine wanze gusubirayo. Hashize igihe gito yongeye guhunga, ariko noneho ntiyigeze agaruka. Yakoresheje inzira yitwaga Underground Railroad, nubwo yitwaga inzira ya gari ya moshi yo munsi y'ubutaka. Ntiyari gari ya moshi nyayo, ahubwo yari umuyoboro w'ibanga ugizwe n'abarwanyaga ubucakara bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada. Bafashaga kandi abacakara bahunze kubageza mu ntara no mu turere tw'amajyaruguru aho ubucakara butari bwemewe. Uyu muyoboro wari ugizwe n'abantu batandukanye, abagabo n'abagore, abirabura babohowe, abacakara, abazungu, abaturage kavukire, ndetse n'abanyamadini barimo Quakers, Methodiste na Baptiste. Bose baharaniraga ko ubucakara burangira. Kimwe n'abandi bari barahunze imbere ye, Harriet Tubman yagendaga nijoro maze kumanywa akihisha mu ngo z'ibanga zari ziteguye kwakira abahunga. Yabikoraga kugira ngo yirinde abahigaga abacakara bahunze babaga bazenguruka bashaka kubafata kugira ngo bahembwe. Yagejejwe ku bwisanzure yambutse umurongo uzwi nka Mason-Dixon Line, akurikira inyenyeri yo mu majyaruguru, ndetse anafashwa n'amabwiriza yahabwaga n'abayobozi b'uyu muyoboro w'ibanga. Ageze amahoro mu mujyi wa Philadelphia, Harriet yifatanyije n'abaharaniraga ihagarikwa ry'ubucakara, muri bo harimo witwaga William Steele. William Steele yari yaritanze ubuzima bwe bwose afasha abacakara bahunze. Yanandikaga amakuru arambuye y'abantu yafashaga, yizeye ko umunsi umwe bazongera guhura n'imiryango yabo. Yagize uruhare rukomeye mu gufasha Harriet no gufasha indi miryango kunyuzwa muri uwo muyoboro w'ibanga. Mu mwaka wa 1850 Inteko Ishinga Amategeko ya Amerika yemeje itegeko ryiswe Factive Slave Law. Iryo tegeko ryahanaga bikomeye umuntu wese wafashaga umucakara wahunze. Ryategekaga kandi abashinzwe kubahiriza amategeko gufasha mu gufata no gusubiza ba nyirabo abacakara bahunze, ndetse n'intara zari zaraciye ubucakara zagombaga kubahiriza iryo tegeko. Kubera iyo mpamvu Underground Railroad yaguye ibikorwa byayo igeza no mu majyepfo ya Ontario muri Canada, kuko aho niho iryo tegeko ritageraga, bityo abahunze bakabasha kubona umutekano usesuye. Muri icyo gihe Canada yari kiri mu bwami bw'Ubwongereza, icyo bitaga British Empire, kandi ubucakara bwari bumaze imyaka myinshi bwaraciwe. Niyo mpamvu abacakara benshi bahungaga abahitagamo nk'ahantu hizewe. Mu mpera z'umwaka wa 1850 mwishywa wa Harriet Tubman witwaga Marianne hamwe n'abana be babiri bari bagiye gutezwa cyamunara hafi y'umujyi wa Baltimore. Marianne yari afite umugabo wari umuntu wigenga, ni ukuvuga ko atari umucakara. Harriet yateguye umugambi w'ubuhanga. Uwo mugabo yagombaga kwitabira cyamunara akagaragara nk'ugiye kugura umugore we n'abana. Amaze gutsindira uburenganzira bwo kubagura, mbere yuko atanga amafaranga yagombaga guhita ahunga ari kumwe n'umuryango we bakajya mu nzu y'ibanga yari bategereje. Nyuma yaho Harriet yarabayoboye bose abageza amahoro mu mujyi wa Philadelphia. Mu mpeshyi y'umwaka wa 1851 Harriet yongeye gusubira muri Maryland kugira ngo arokore abandi bo mu muryango we. Mu gihe cy'itumba cy'uwo mwaka yasubiye mu karere ka Dorchester ashaka guhura n'umugabo we John, ariko ageze yasanga John yaramaze gushaka undi mugore kandi nta bushake yari afite bwo kuva muri iyo leta. Harriet ntiyaretse mu mahirwe apfa ubusa. Aho kumara igihe amwinginga, yahisemo gukomeza gufasha abandi bacakara guhunga. Kubera itegeko rya Factive Slave Law, abacakara benshi bahungaga bahitaga berekeza muri Canada, kuko ariho bumvaga bafite umutekano usesuye. Mu kwezi k'Ukuboza mu mwaka wa 1851 Harriet Tubman yafashije nibura abantu 11 kwambuka umupaka berekeza mu majyepfo ya Ontario mu gihugu cya Canada. Muri icyo gihe bishoboka ko aribwo yamenyanye n'umurwanashyaka ukomeye wo kurwanya ubucakara witwaga Frederick Douglass. Bombi bubakanye ubushuti bushingiye ku kubahana no gushimira ibikorwa bya mugenzi we. Mu myaka hafi 10 mbere y'uko intambara y'abanyamerika yiswe nka American Civil War itangira, Harriet yakoresheje umujyi wa St. Catherine muri Ontario, icyo gihe witwaga Canada West, nk'icyicaro cye cyo guteguriramo ibikorwa bya Underground Railroad. Mu gihe cy'imyaka 11 gusa Harriet yasuye muri Maryland inshuro nyinshi cyane. Mu mpera z'ibikorwa bye yaramaze kuyobora abantu bagera kuri 300 abavana mu bucakara bakagera ku bwisanzure. Muri abo yarokoye harimo basaza be, imiryango yabo, ababyeyi be bari bageze mu zabukuru, ndetse n'abandi bantu benshi. Harriet hawe akabyiniro ka Moses kubera ko yageranywaga na Moses wo muri Bibiliya wayoboye Abisiraheli abakura mu bucakara bwo muri Egiputa akabajyana mu gihugu cy'isezerano cya Isiraheli. Kimwe na Mose, Harriet nawe yagombaga gutekereza neza uburyo yakora umurimo we wari wuzuye ibyago. Akenshi yayoboraga abahunga mu gihe cy'impeshyi n'itumba, kuko ubukonje n'amajoro maremare byatumaga abantu benshi baguma mu ngo zabo, bikagabanya amahirwe yo gufatwa. Yatangiraga urugendo ku mugoroba wo kuwa gatandatu. Ibyo byari bifite impamvu. Amatangazo yo mu binyamakuru
yamamazaga ibihembo ku muntu wafata umucakara wahunze ntiyashoboraga gusohoka mbere yo kuwa mbere, bityo bakabona iminsi ibiri yo kugenda batarimo guhigwa cyane. Harriet yakundaga kwiyoberanya agahindura imyambarire cyangwa isura kugira ngo atamenyekana. Yanatwaraga imbunda atari yo kwirwanaho gusa, ahubwo rimwe na rimwe no kubuza umuntu wahungaga guhindura igitekerezo akifuza gusubira inyuma mu gihe bari mu rugendo, kuko gusubira inyuma byashoboraga gushyira mu kaga ubuzima bw'itsinda ryose. Mu buzima bwe bwose Harriet yavugaga ko imbaraga ze n'ubutwari bwe byaturukaga ku kwizera gukomeye yari afitiye Imana, kandi ko ariyo yamuyoboraga muri buri rugendo rwo guharanira umudendezo w'abandi. Harriet yavugaga ko iyerekwa n'inzozi yabonaga aribyo byamuyoboraga mu ngendo ze ziteje akaga, byamufashaga kunyura ahantu habi cyane, kwirinda imbwa zakurikiranaga abacakara bahunze, ndetse no gucika amatsinda y'abahigaga abacakara. Yajyaga yivuga yishimye ko nubwo hari harashyizweho igihembo ku muntu wari gufata Moses akabyiniro ke, nta na rimwe yigeze atakaza umuntu yari ayoboye, kandi nawe ubwe ntiyigeze afatwa. Nyuma yaho Harriet yatangiye kujya atanga ibiganiro mu ruhame asobanura ububi bw'ubucakara no gushishikariza abantu kuburwanya. Muri icyo gihe yamenyanye n'umurwanashyaka ukomeye wo kurwanya ubucakara witwaga John Brown. Igihe John Brown yicwaga nyuma yo kuyobora igitero kitagenze neza cyabereye i Harper's Ferry muri Virginia, Harriet yavuze ko yabaye intwari yapfiriye ukuri n'ubwisanzure bw'abacakara. Intambara y'Abanyamerika cyangwa se American Civil War itangiye mu mwaka wa 1861. Harriet yagiye Port Royal muri leta ya South Carolina atanga ubufasha ku ngabo za Union zari zimaze kwigarurira icyo gice cyari gisanzwe cyubuwe n'abiswa ba Confederation cyangwa se Confederates. Yakoresheje kandi ubumenyi yari afite mu kuvura hakoreshejwe ibimera kugira ngo avure abasirikare barwaye n'impunzi z'abasivili. Yanakoze kandi akazi ko guteka no kumesa imyenda y'abasirikare. Harriet yabaye imwe mu bantu ba mbere bashyigikiye ko hajyaho imitwe y'ingabo z'abirabura zigizwe n'abacakara bari bamaze kubohorwa. Yanenze cyane Perezida Abraham Lincoln kubera ko yabanje gutinda gufata icyemezo cyo kubohora abacakara. Nyuma y'itangazwa ry'itegeko ryo kubohora abacakara muri Mutarama mu mwaka wa 1863, Harriet yashinze umuyoboro w'intasi wakusanyaga amakuru ku ngabo za Confederates, harimo aho zari ziri n'inzira zanyuzwagamo ibikoresho bya gisirikare. Muri uwo mwaka kandi Harriet yabaye umugore wa mbere wayoboye igitero cya gisirikare gifite intwaro zikomeye. Yayoboye igitero cyiswe Combat River Raid cyabereye muri South Carolina. Muri icyo gitero abantu barenga 700 bari mu bucakara barabohowe, kandi ibikoresho byinshi by'igisirikare cya Confederate byarasenywe. Intambara y'Abanyamerika yarangiye mu mwaka wa 1865. Nyuma yayo Harriet yimukiye burundu mu mujyi wa Auburn muri leta ya New York. Kubera ko umugabo we wa mbere John yari yarapfuye, Harriet yashakanye n'uwahoze ari umusirikare witwaga Nelson Davis, nawe wari warigeze kuba umucakara. Bombi babyara umukobwa bamwita Gertie. Urugo rwa Harriet rwari rumaze imyaka myinshi rwakira abo mu muryango we, inshuti ze n'abandi bose babaga bakeneye ubufasha. Nubwo ubucakara bwari bwaraciwe, abirabura benshi bakomeje kubaho mu bukene bukabije, badafite aho kuba cyangwa ibyo kurya. Harriet yakomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo abafashe. Rwari rufunguye ku muntu wese wari ukeneye ubufasha. Yakusanyaga amafaranga agurisha imyaka n'ingurube yororaga, kandi yakiraga n'impano z'inshuti ze. Amafaranga avaga no ku gitabo cyanditswe na Sarah Bradford kivuga amateka y'ubuzima bwa Harriet yamufashaga kwita ku bikorwa bye byo gufasha abakene. Icyakora hari akarengane yakorewe kubera ko atigeze yandikwa nk'umusirikare wa leta ku buryo bwemewe. Ntiyigeze ahembwa umushahara w'igisirikare cya Union Army, kandi ntiyanabonye amafaranga y'izabukuru cyangwa se pansiyo nk'abandi basirikare bahoze ku rugamba. Nyuma y'urupfu rw'umugabo we Nelson Davis mu mwaka wa 1888, nibwo leta yamwemereye guhabwa amafaranga nk'umupfakazi w'umusirikare. Ibi byabaye nyuma y'imyaka myinshi Harriet yaramaze akorera igihugu cye n'abaturage bacyo atizigamye, ariko atarahabwa agaciro kari gakwiye. Amafaranga Harriet yahabwaga yari amadolari 8 buri kwezi. Nubwo amafaranga yari make cyane, niyo leta yamwemereye nk'umupfakazi w'umusirikare. Ageze mu myaka isaga 60, Harriet yatangiye no guharanira uburenganzira bw'abagore, cyane cyane uburenganzira bwo gutora. Nubwo kuva mu mwaka wa 1870 abagabo babirabura bari bemerewe gutora, abagore bose baba birabura cyangwa abazungu ntibari bafite ubwo burenganzira. Yifatanyije n'abandi barwanashyaka bazwi cyane barimo Susan Anthony na Elizabeth Cady Stanton, bakajya batanga ibiganiro basaba ko abagore bahabwa uburenganzira bungana n'ubw'abagabo. Mu mwaka wa 1896 Harriet niwe watanze ijambo rikuru mu nama ya mbere y'ishyirahamwe ryitwaga National Federation of Afro-American Women. Muri uwo mwaka kandi yaguze isambu ifite hegitari hafi 10 i Auburn. Itorero rya African Methodist Episcopal Zion Church ryamufashije kubona inguzanyo yo kuyigura. Nyuma yaho Harriet yahaye iryo torero igice cy'ubutaka kugira ngo hubakwe ikigo cyita ku basaza n'abakecuru cyitiriwe Harriet Tubman. Icyo kigo kikaba cyaritwaga Harriet Tubman Home for the Aged, cyafunguwe ku mugaragaro mu mwaka wa 1908. Mu gihe igihugu cye cyari kiri kugenda buhoro mu kumuha icyubahiro akwiriye, ibikorwa bye byari byaramaze kumenyekana no mu Bwongereza.
Mu mwaka wa 1897 umwamikazi Victoria yamutumiye kwizihiza isabukuru ye mu Bwongereza. Kubera ibibazo by'amafaranga, Harriet ntiyashoboye gukora urwo rugendo, ariko umwamikazi Victoria yamwoherereje igitambaro cyiza gikozwe mu budodo bwa silk ndetse n'umudari wa feza nk'ikimenyetso cyo kumushimira. Harriet yabitse izo mpano ubuzima bwe bwose, kandi yashyinguwe uwo mudari ari kumwe nawe. Mu myaka ye ya nyuma yabazwe kugira ngo abaganga bagerageze kugabanya ububabare bwaterwaga n'igikomere gikomeye yari yaragize ku mutwe akiri muto. Ubuzima bwe bwakomeje kugenda buzahara, maze mu mwaka wa 1911 yimukira muri cya kigo yari yarashinze cyo kwita ku bageze mu zabukuru. Yahatuye kugeza apfuye kuwa 10 Werurwe mu mwaka wa 1913. Amagambo ye ya nyuma yagize ati, ngiye kubategurira ahandi hantu. Bikekwa ko yari afite hafi imyaka 91. Ikinyamakuru cyasobanuye umuhango wo kumusezeraho nk'uwari ukomeye kandi wuje icyubahiro. Abantu benshi, abirabura n'abazungu, bitabiriye umuhango wo kumushyingura. Bose bari bababajwe n'urupfu rwe kandi bashimira ubuzima bwe bwitangiye abandi. Yashyinguwe mu irimbi rya Fort Hill Cemetery i Auburn, ahabwa icyubahiro gisanzwe gihabwa abasirikari. Umwanya Harriet Tubman afite mu mateka ya Amerika ntushobora guhakamwa. Ubuzima bwe bwahinduwemo filime, opera, ibitabo by'inkuru, amashusho n'ibishushanyo byinshi. N'isoko y'ihumure ku bantu bose baharanira ubwisanzure, ubutabera n'uburinganire. Ubushakashatsi bwakozwe muri Amerika bwamushyize mu bantu b'abasivile bazwi cyane mu mateka y'igihugu, hamwe n'abarimo Best Ross na Paul Rivers. Mu mwaka wa 2016 hatangajwe umugambi wo gushyira isura ya Harriet Tubman ku noti y'amadolari 20 asimbura Perezida Andrew Jackson. Icyakora umugambi ntihise ushyirwa mu bikorwa, ahubwo warasubitswe. Nubwo yakoze ibikorwa bikomeye cyane, Harriet yakomeje kwicisha bugufi. Yagize ati, sinjye wabikoze, ni Imana yabikoze. Buri gihe nayibwiraga nti ndakwizeye, sinzi aho ngomba kujya cyangwa icyo ngomba gukora, ariko nizeye ko ari wowe unyobora. Kandi koko buri gihe yaranyoboraga. Uyu munsi umurage wa Harriet Tubman uracyakomeza kumurikira isi no gutera abantu benshi imbaraga zo guharanira ubwisanzure, ubutabera n'uburinganire. Natwe dusoreje ikiganiro cyacu. Iyi ni Inkomoko Official, ngende mugira bangati nk'ibisanzwe. Inkuru z'amateka zicukumbuye nta handi wazisanga uretse kuri uyu muyoboro. Nta kindi usabwa rero uretse gukora subscribe gusa, ubundi ukajya utwumva 5 kuri 5. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi.